Wuhan City under coronavirus lockdown. Aya makuru arimo araturuka kuri China File. Banagira ngo mbereke akantu gato, kubera ko naje n'ubundi naje kugira ngo mbahe byose, nta na kimwe rega ntazigera mbaha. Uyu mujyi wa Wuhan muriho murareba ni umujyi ngo wagiraga urujya n'uruza amanywa ndetse nijoro, nta saha n'imwe cyangwa umunota byajyaga bimara muri uyu mujyi abantu batari kubyigana ndetse n'abandi. Aho icyorezo cya coronavirus cyabashije kuba cyazira muri uyu mujyi wa Wuhan, abantu bagenda ku muhanda ni mbarwa, kandi hafi ya bose baba bari kugenda ku muhanda ni abari gukora ibikorwa by'ubutabazi. Benshi muri bo, abaturage bose bari mu mazu yabo. Uyu mujyi nyine ngo murebe neza uko usa niko, kuko nta na kimwe kindi gishyashya uyu mujyi uzigera wongera gukora mu gihe icyo ari cyo cyose iriya coronavirus itarabona urukingo cyangwa ibonerwa umuti. Abaturage bazakomeza kugaburirwa mu buryo bukwiriye kugeza igihe bazabasha kuba bavurirwa. Aya ni amakuru nayo ndi kureba nyakuye kuri China File Big Production, the sound video library. Nagira mbabwire ko naje, I'm here and then I'm going nowhere. Ibintu hafi ya byose muri kino gihugu byaje kuba byahagarara, ndetse cyane cyane muri ntara y'amajyepfo y'igihugu cy'Ubushinwa. Ibibuga by'indege byarahagaze ndetse n'ubucuruzi burahagarara. Ibikorwa hafi ya byose byakorerwaga byagombaga guhagarikwa kugira ngo iki cyorezo kitaza kuba cyasakara isi yose, kivuye mu gace kamwe k'Ubushinwa kikaba gishobora kuba cyakwangiza hafi isi yose. Ariko ikosa ryabaye ni rimwe, nuko ibyo byose byagiye gukorwa kandi bigakorwa bamwe mu baturage bari bamaze kuva muri uno mujyi, abandi bawusigayemo nubwo bawukoreramo, ariko hari igihe usanga barara inyuma y'uyu mujyi. Nubwo ari hafi nka 2%, hafi 98% bose baracyari muri uyu mujyi wa Wuhan.